Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka tubyinire Imana muri iki gisirimba, ushyiremo uvuge imbaraga z'Imana, ushyire nk'amagambo avuga ku gukomera kw'Imana, ku mbaraga z'Imana. Imana itubyukije, Imana iduhagaritse. Amen. Haleluya. Amen, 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 amen. Mana urashoboye. Tamba. Tamba. Haleluya. Haleluya. Shima Mana uduha kubyuka amahoro. Amen, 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 amen. Mana urashoboye. Niki cyatubuza kugutambira? Ari we Mana itanga ubuzima. Haleluya. Taba. Mana iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Iyo uvuze ngo nibyemere, byemeye turiho, byemeye turahagaze. Amina. Haleluya. Haleluya. Shimwa Mana, icyubahiro ni icyawe, we nyir'ingoma, we nyir'ubutware, nyir'ubushobozi bwose. Ni wowe Mana, nta yindi Mana iriho, nta yindi Mana ihwanye nawe. Ni wowe Mana, mutegetsi w'abategetsi, mwami ukomeye. Yesu uri Mesiya mwiza, uri umukiza mwiza. Ndagushimiye uyu mwanya Mana, turagushimiye Yesu, Mwuka wera w'Imana. Turagukunda Mwuka wera, turagukunda. Urukundo rwawe Yesu, urukundo rwawe ni rwinshi kuri twe. Haleluya. Amen, amen. Imana ishimwe. Reka dusome Zaburi ya 13 umurongo wa 6. Haravuga ngo ariko niringiye imbabazi zawe, umutima wanjye uzishimira agakiza kawe. Ndaririmbira Uwiteka kuko yangiriye neza. Ariko niringiye imbabazi zawe, umutima wanjye uzishimira agakiza kawe. Ndaririmbira Uwiteka kuko yangiriye neza. Umwami ahimbazwe. Imbabazi z'Imana, reka dushimire Imana tugirira imbabazi, kandi twibuke no kwihana. Twibuke kwihana, ni igihe cyiza cyo kwihana. Imana yacicaye ku ntebe y'imbabazi. Twihane ibyaha bivemo, hanyuma tubabarirwe. Turi mu gihe cy'ubuntu, imbabazi z'Imana ziracyahari. Umutima wanjye uzishimira agakiza kawe. Imana ni Imana idukiza. Imana yaduhaye Yesu, ihimbazwe. Twishimira agakiza Imana yaduhaye. Kuba twaramenye Yesu ni ikintu gikomeye cyo gushimira Imana. Imana yaduhaye Yesu, isingizwe, ihimbazwe. Haleluya. Ngo ndaririmbira Uwiteka kuko yangiriye neza. Reka twongere twibuke iby'Imana yakoze, ndetse duhere n'uyu mwanya kuba tugihumeka. Erega Imana nyine yakoze ibikomeye, nacyo duheraho dushimira Imana ubuntu bw'umunsi, dushimira Imana imbabazi tugiriye. Ni neza ikomeye. Haleluya. Kuba tukiriho, turacyari abakandida b'amasezerano, kandi biracyashoboka kuba tugihumeka. Kandi ikindi ni amahirwe tugifite yo gukosora ibitarakosorwa. Ni amahirwe dufite yo kwihana. Ni amahirwe dufite yo kwisuzuma. Ni amahirwe akomeye kuba tukiriho. Turacyafite amahirwe yo kugira ibyo dutunganije bitaratungana. Haleluya. Kristo yubahwe, niwe tubikesha, niwe wabiduhesheje. Reka dusenge. Mwami ndagushimiye
turagushimiye uyu munsi uduhaye, tugushimiye ubuntu bwo kubaho ni wowe ubugeni, ubuntu bwo kubaho ni wowe ubuduha mwami. Tugushimiye uyu munsi uduhaye, turagushimiye. Twabyutse biremera, turahagarara biremera, turakubyiniye biremera, turareba biremera. Shimwa mwami, himbazwa mwami, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryamamare. Urakoze uyu munsi kongera ku buzima bwacu, urakoze uyu munsi kongera ku bugingo bwacu. Urakoze mwami, urakoze mwami, urakoze kutwitaho, kutugarukaho. Ngo ariko niringiye imbabazi zawe, twiringiye imbabazi zawe mwami, imbabazi zawe zitagira akagero. Imbabazi zawe turazigushimiye, utubabarira umunsi ku munsi, ko tugusabye imbabazi n'utwinuba. Ijambo ryaravuga ngo ibyaha byacu byaba bitukura tukutuku, ariko iyo twihannye tukibihagiza amaraso ya Yesu, twongera tukaba bashya, turababarirwa, twumva bike tukera de. Mu izina rya Yesu mwami, duteze ibiganza igitondo mwami, tugirira imbabazi, tugirira imbabazi papa, tugirira imbabazi mu buzima bwacu, tugirira imbabazi buri cyaha cyose cyatubarurirwagaho, tugirira imbabazi buri cyaha cyose cyari kituriho, tugirira imbabazi. Duteze ibiganza mwami, babarira amaso yacu ibyo turaba tugacumura, babarira amatwi yacu ibyo twumva tugacumura, twisangaho ibicumuro, tubabarire imivugire yacu, ururimi rwacu, imikorere yacu, ibiganza byacu, ibirenge byacu mwami, babarira ibyaha byari bikigenda muri twe, tubabarire mwami, tubabarire, udukureho buri rubanza rwose rwari ruturiho rw'ibyaha, ruhanagurwe n'amaraso ya Yesu. Yesu, duteze ibiganza, imbabazi zawe mwami, imbabazi zawe nizitunyuremo, tubabarirwe. Imbabazi zawe nizinyura mu mwuka wacu, imbabazi zawe nizinyura mu mutwe wacu, tubabarirwe buri cyaha cyose cyari kiriho. Imbabazi zawe nizinyura mu gihimba cyacu mwami, tubabarirwe. Imbabazi zawe nizinyura ku maguru n'amaboko yacu, tubabarirwe. Imbabazi zawe nizinyura mu mwuka wacu mwami, tubabarirwe. Mu kirere cy'umwuka wacu mwami, tubabarirwe. Buri cyaha cyose cyari kikirimo gihanagurwe mwami, ibyaha by'insubira ibyo byose ubitubabarire, utubabarire Yesu. Ibyo twirengagije, ibyo tutakoze, tubabarire mwami, buri cyaha cyose iri joro tubabarire Yesu. Nubwo ryakeye, buri cyaha cyose cyari kituriho gihanagurwe n'amaraso yawe Yesu. Turakwemereye uganze, imbabazi zawe zitwuzure, imbabazi zawe zitugendeho, imbabazi zawe zidutwikire uyu munsi, imbabazi zawe zomatane natwe mwami, imbabazi zawe zituvugire, utugirire imbabazi aho turi bujye hose. Ubuntu bwo kubabarirwa buduheshe ibindi bishyashya, buduhesha amateka mashya. Ubuntu bwo kubabarirwa, we watugiriye imbabazi ukaduha Yesu, biracyashoboka. Mu mbabazi zawe biracyashoboka mwami. Imitima yacu reka yongere kwishima, utwuzuza amashimwe. Umutima wanyu uzishimira agakiza kawe, twuzuza amashimwe kubw'agakiza twahawe, uhimbazwe. Gumye ukore, twuzure guseka, ibyishimo biguturukaho kubw'agakiza twahawe. Tunezezwe nuko dufite Imana, tunezezwe nuko turi abana mu rugo, ko twamenye Yesu. Mu izina rya Yesu, haleluya. Twishimira agakiza kawe mwami, ni hejuru wigeze kudukiza, ni hejuru wadukijije icyaha, ubishimirwe mwami Yesu. Ni hejuru wigeze kudukiza, turabyibuka wagiye udukiza mu nzira zacu zose, mu mibereho yacu yose. Turagushima Mana, shimwa nyagushima Mana yacu, shima mwami. Nyaguhora ku ngoma Imana, ni wubahwe, nuhimbazwe, ni wamamare. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Uwiteka twuzuza indirimbo z'amashimwe. Uyu munsi twuzura indirimbo, tugenda n'indirimbo ndetse n'ibihimbano by'umwuka bigushyira hejuru, kuko watugiriye neza mwami. Kandi ugumye utugirire neza, ugumye ugirire neza mwami buri muntu wese. Ugumye utugirire neza Yesu, mu munsi wacu, buri saha y'uyu munsi usuka ineza yawe kuri twe, ku mitwe yacu, igihimba cyacu, amaguru n'amaboko, mu mwuka wacu. Ugirire neza amaboko yacu, ugirire neza mwami imiryango yacu, ugirire neza mwami abana bacu, utugirire neza, ugirire neza abo twubakanye nabo, ugirire neza mwami Yesu ibihugu turimo, ugirire neza buri muntu wese mwami, kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze Yesu, turagushimira. Ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ntaba ari twe, ahubwo indirimbo n'ibisingizo bikugarukire. Uwiteka ni wowe Mana, himbazwa. Amen. Shalom. Reka nkwibutse, niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, uyibuke ukore subscribe, kandi usangize n'abandi. Dusangize n'abandi babyuke basenge, bige kwisengera. Erega hano mbigisha no gusenga.
data wa twese ahabwa icyubahiro. Shalom.